Korera umubano, korera umubano, nunyukishe utugere mawe, numusubire kutugere kwawe. Ngewe ndi umujwenjwiyo, nunkoreshe penalite, oya mawe, nohanwa. Noneho umukobwa akavuga ngo tera amateshwa, tera amateshwa, ngo winyitishe umunyoho, wingaragarishe ubwo busika bwawe. Korera umubano, korera umubano. None se ko numvise uri muto, ukaba watangiye kuzana uruhara? Ni urwa famille, ni urwo mu muryango? Akareka. Eh. Ni ubuzima buba butandukanye. Ubwo si wajya ibijumba ukarenzaho isosi y'imbwiza, wowe ukavuga ngo uzajya uzasaza imburage. Nawe urasetsa wa mugabo. Ni ukwihangana. Nta myaka 100. Nta myaka 100. Reka reka, 44 sinabibonye se kuri karembande? Kuki? Kuri kabimbani narayibonye, 44. Niyo ufite? Kuko navuze 94. Ujya ukora anniversaire? Na riferi ngo waba uri wakoresha na riferi. Uzi ko firate yamwe ngo reka tugure inyama, ntare ikiro cy'inyama kiguze 2000, ngavuga ati: "Ese uzakijya iminsi ingahe wa mugore?" Uri indara. Ariko we na Shaddy waba mu gituza cye? Cyasa kuba nabanza igitsina nkagishumikira ku itako, ntikinyeganyeze igitsina cyanjye. Reka burya abagabo batandukanye n'abagore. Bagira imishonda myinshi cyane ubundi. Twibwira. Hewe ubundi Ko nanjye nakwibwiye. Jewe banyita mu izina data na mama nyine, mama mvana ku bisika by'iwa mbyara yanyise Ku biki? Eric. Ku biki? Amvana ku bisika mbyara yanyise Eric. Kubisya nihe? He kuba agukwita amezi 9. Kubise? Noneho yanyise Eric. Ariko rero nari narabatizwa ngo nongereho irindi. Ngo banyonye noneho ndi pasito, ndaba ari we urishiriraho. Ariko mwe akandi kagatarama kubera ya telefone nini yandi ingana gutya. Iriya Ya bita touch. Nini? Smartphone. Smartphone bita Samsung. Inyi? Samsung. Sima? Smartphone yitwa Samsung. Samsung ni ibitelefone nyine binini ushyiramo mu miriswandi, washyiramo mu miriswandi ukaba wagura mibyabyayiti. Inyi? Mibyabyayiti kuri Samsung bashyizemo mu miriswandi, ukaba wareba ku mbaraga mbuda, kuri Facebook, kuri agiterenefe kabisa. Narigenje. Narigenje iki kiganiro noneho. Si Ngo ukareba kuri kuri Facebook, ku mbaraga mbuda. Inyi? Ku mbaraga mbuda. Vuga imbuga nkoranyambaga. Imbaraga mbuda. Imbuga nkoranyambaga. Imbuga. Imbuda y'imbaraga mbada. Ya, social media. Good morning. Vuga social media. Good morning, oya gose, good morning. Abakubwiye mu Cyongereza nyine ubwo. Nkuko abakubwiye ngo. None se byaje kugenda gute? Urumva Samsung ni ikintu cyamenyekanye cyane kubera ko ni telefone uvuga nabi kandi ni Samsung. Yego nyine ugura mu bihugu, ariko ntugire ngo iyo ngiyo iba iri iri hejuru cyane. Hamwe igura amafaranga menshi cyane, ari nka 19 quatre-vingts soixante-huit, 200,000, 300,000. Ayo ni angahe? 19 quatre-vingts soixante-huit. 300,000, kwemera ukabyikokora, ubundi udafite ya modoka ya barado, ntabwo kuyigura ni kuri mani ifashe. Numvise ufite amakuru y'ukuntu wavutse no ku bise byose. Uzi itariki wavukiyeho? Ni iyihe? Icyo gihe navutse, abantu navutse muri Gicurate, abantu bakunda kurwara ibicurate mu mazuru. Mu kuhe kwezi? Gicu? Gicurate, muri Gicurate. Abantu bakunda kurwara? Kuko abantu none no muri Gicurate bari barwaye nyine, hari ahantu mu imvura irimo kugwa, abantu bakunda kurwara imishonda. Iminyi? Imishonda mu mubiri wabo nyine. None se Eh? bro, none se ntabwo wigeze umenya kuvuga neza? Kurumva ikintu gituma abantu bavuga bati uvuga utuntu, ni uko nyine ukuntu bivuga. Ntabwo wigeze umenya kuvuga neza wenda ngo bihinduke, cyangwa byatewe n'iki kugira ngo ujye Reka da. uvuga amagambo atameze neza gutyo? Feregitaje, ndagusubiza aho hantu rwose haroroheje. Njyewe urabona mama akimara kumvana ku bisika ambyaye, ubwo abandi babafata bakabakuraho, bagafata ururimi bagakuramo ibyo bita amavata, ariko ntabwo ari ivata nk'uko Yesu bamubanje karuvata, ntubyumve nabi. Reka reka. Ubwo rero we yari arimo kuribwa nyine. Papa nyana wari uhari, yari yagiye kwicira nawe wishe kugira ngo abone ko yabona kabunda yo kumuzanira. Noneho rero Inki? Kabunda yo kuzana kugira ngo mama wanjye abashe Ariyo kurara. kawunga. Aje rero, mama wanjye asanga umwana nyine yamubyaye nyine yavuye ku bisika byiwe nyine, nuko umwana bwo gukora mu kanwa, ibyo hari ibyo mbasha kuvuga nkabifata neza. Nk'ubu ngubu harimo benshi bavuga ngo bazaswezwerana na firate. Nyine? Na firate. Fiance. Ngo bazagira ute? Bazaswezwerana na firate. Hey. Ariko Twageze hano n'ubundi urambwira ngo nari nzi ko ngo hano ngo bahasezerane. Nageze ngo ni kwa pasitondo, kuko nabonaga hari umuntu wazanye yanuza ya divandi y'imigati. Navuga ati: "Ese ubu ngubu nongeye kuza guswezwerana uyu mukobwa none agiye kuza kuswezwerana tutabanje kuri kubibaza ababyeyi bacu?" Ubwo numva Hari umuntu wambaye byari imigati. Yahise abizana twagiye ku, ndavuga ati: "Ese bahita nuko itabankubirana vava natarabana no kubaza n'uwarunzanye ngo mubaze anyere answezwerane ku ngufu." Avuga ngo reka mba Kandi ufite madamu. Ariko None se madamu mwakundanye gute? Dusa nk'utubwira inkuru yawe yo guteretana na madamu kugira twihute tuze no kugira aho Ubundi turangiriza. Kugira ngo firate wanjye, ngewe ntabwo byangoye cyane. Kumwe umuntu avuga ngo agiye kwa data bukwe, kwa nyoko bukwe, reka da. Yarambajije ngo: "Ufite imyaka ingahe?" Ndamubwira ati: "Ngewe navutse muri 94." 94? Burya uri na muto. Arambaza ambazeje ko ndamubwira ati navuze 94, yumva ko ati: "Ubwo se ufite imyaka ingahe?" Kugira ngo nyine batazadufunga, bumve ko dufite imyaka ikuze y'ubukuru bwo kuba twaswezwa cyangwa tukanishindirwa na turi babiri nta kibazo. Ndamubwira ati: "Njye navutse 94." Ambajije imyaka, ndamubwira ati: "Ubwo ndakuze nyine, mfite imyaka 44." 94 ukaba ufite imyaka 44? Mirongo ine ari nkawe, urumva waba ufite ingahe? Ari nkawe. Oya, ari nkawe, urumva waba ufite ingahe? Navutse muri 94. Ndikumva waba ufite 27 ubu. Sheneshefa. Eh? Sheneshefa, reka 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 reka. Rero ninuza na kopi kofi y'indandamuntu na Inki? mitube, kopi kofi y'indandamuntu na mituberi mbifite. Hari nabifite mu none barambaye. Ese ibyo ngibyo umuntu ufite 27 uzaba bifite? Hmm? Aba yaravutse imburagihe, babyita kwiyemera. Reka reka. Wowe ufite 44? Kuko navutse muri 94. Muri Gicurate? Abantu muri Gicurate nyine ni ukwezi kuba ari kubi, abantu barwara imishonda, amazuru yarafobaganye kubera ibicurate. Ukabona umuntu ukabona ni umukecuru kandi ari inyumi, kubera nyine mbese icyo gihe n'intuba ziba zikubita cyane, kubera nyine imiyaga iba ihari, imvura inuba. Izo ngo ni inki? Inuba zo hejuru ni inuba zikubita imiyaga. Ikiganiro mvuye muri cyo nkomerejeho biratandukanye. Inuba? Ni inuba. Ubundi ibyo yose ko ari Imana yayiremye, ko nta muntu wayiremye mu isi. None se Yayiremeye- ntabwo abantu bajya bakubwira ko uvuga ibishegu, uvuga ibintu- Yayiremeye igihe yaremaga Adamu na Eva. Nande? Adamu na Eva. Okay. Adamu na Eva, ntuzi ko aribo Nibo babanje. Nibo babanje kujya kuri Icyaha bakoze se urakizi? Icyaha? Adamu na Eva. Sibo baduteye kugira inda nini se? None se batajya kubikora ngo Imana iba yarababujije? Tuba harafurere nawe urasetse. Ngo bariye urubuto. Ntabwo ari urubuto. Ni igihaza cya nyiranuba, cyo mpamvu ubona inkuba zirirwa zikubitagura isi. Ni igihaza. Ubu urabona Imana ubundi yagiye yarababwiye bati: "Adamu na Eva, ndabaremye, mbashyize, ndabaremye, kandi ubwo mbaremye, mujye mujya igabura ngomba kubaha." Barangije barya igihaza. Nka kuri ubona umuntu bafata igishushanyo Iyo muri bakagitonda. Bibiliya usomye ahantu handitse ngo urubuto cyangwa bakagusomera, uba wumva urubuto bariye ari nk'uruye? Urubuto rero ni ukuvuga, uzasome nimba warize ibintu bya tokonoloji. Inki? Nimba warize ibintu bya tokonoloji, tokonoloji. Tekinoloji. Ukaba warize torotome, ukaba warize ufite peresifita yawe. Tega amatwi Na ngusobanurire. Diporome. Tega amatwi ngusobanurire. Yego. Urabona, uzasome muri Hasandi mu murongo wa 30 na 45 muri Matayo. Uzarebe. Aho handitse ngo? Haranditse ngo Imana ijya gusunda Adamu na Eva, yarababwiye ngo: "Nimuzajye ruriya rubuto ndarubabujije." Nibwo bavuga ati: "Ndarubabujije mu izina rya Nyesi." Yes. Nyesi. Yawe Yesu. Nibwo wumva bavuga Bikira Mariya nawe yahise amurema. Uri Samusundi pe. Amaze None se? Noneho windogera ngo usobanure. Sinkurogoye. Windogera. Noneho Imana yisubirirayo, irigenderera, bavuga ati: "Good night." Ari naho bakuriyeho ziriya njongereza nyine. Ti: "Good night." Ndajya ati kandi numumbabarire n'umuzaruge. Imana irigendera. Kumwe niyo mpamvu ubona umugabo ava ku icundi hagasanga umugore yashe urufunde kwa Munyaburusegereza, yashyize mu kabya, arimo arakaranga. Ukwibaza ahantu yabivanye, wowe bikakuyobera. Naho byaturutse. Imana rero, Satani ngo kandi nawe ubwo yari umukozi Imana ni umuntu nawe Imana yaremye. Satani yaraje. Ibaza: "Mbese mwiriwe?" Timwiriwe. Asanga Meva ameze nk'umugore uri kubisa, yewe yakakaye bya hatari. Eva yarameze nk'umugore uri kubisa. Uri kubiswa, yakakaye, mu kagombanzware humagaye. Ese Meva, amakuru? Ni meza. Ko mbona ziminwe yakakaye mu kagombanzware, nkaba mbona humye, byagenze gute? Ndeka, dore twishwe n'inzara nyine. Ubwo Adamu nawe byari bimuyobeye, aritemba, avuga ati: "Reka ahangaha numve ko hakora imbe niramburira amaguru natavaho gupfira." Niyo mpamvu ubona abagore bagira gupfa kwabo, gupfa k'umugore bisaba iminsi nka 68. Baba bagira imigongo ikomeye, iba ari nyine ikomeye bya Ngo hatari. Ibyo bintu ujya ubishingiraho madamu ukamukorera ibya mfura mbi, uvuga ngo afite umugongo ukomeye? Muhata amamesa. Burya amamesa atukuza mu nda. Burya Uyamuhata ute? Amataranda atuma umuntu abyibuha, agashushumanda, ariko burya amamesa yongera amaraso. Kubera ko adasa nk'amaraso. Ni meza cyane burya amamesa. Okay, so rero reka nzi ahandi. Uretse kutubwira iyo story ya Adamu na Eva, nigeze kubona uri kuganira na Irene muri Ndahabi, ni mushuti wanjye twaranakoranye, mbona ari kukubaza kuri Shaddyboo. Waje kumubona, byaje kurangira gute? Ese smartphone waje kuyitunga, ko nabonye aricyo kiganiro abantu benshi bakunda kukubazaho? Smartphone ngewe nayo bamaye, ahubwo barambwe ngo nivuge uku ngo bamaye smartphone, kandi bari bayimaye iyo telefone yo ngo ya Samsung nyine. Bayita mu smartphone nyine. Barangije bahita bayitwara, barayisubiza. None se uwo Shaddyboo yakubazaga waje kumubona? Shaddyboo numva ngo ni umukobwa mwiza, nimba yaravutse, nimba ari Bikira Mariya wamwibyariye, sinzi uwo muntu uko ameze, sindanamubona ngo ndebe n'ishusho yiwe na kopi kofi, sindanayibona kuri televiziyo y'u Rwanda. None se Irene si yari yamukweretse cya gihe? Bamunyereka kuri telefone, ariko kereka ku maso ku yandi tubonanye nkareba ko kuyoshamo. Yakaba arahuye aramusoma. Amufite. Wowe wahita ukora iki? Witwa yakaba arahuye aramusoma, wowe muhuye na Shaddyboo wahita ukora iki? Ngo ni ukwita cyangwa mu gituza cyiwe. Ubwo se urumva wowe urumva ari nkawe si ukuhita ubura ubwenge? Ubwo ari nkawe urumva utora, ni ukuhita ubura Ubwo se urumva ubwenge. utaba uciye inyuma madamu? Aya. Cyangwa ku mukobwa mwiza ntaribi? Uyu mukobwa mwiza kereka ushuratura. Uyu? Gushuratura. Ushurashura. Uri indara. Ariko uhuye na Shaddyboo wagwa mu gituza cye? Cyasaba kuba nabanza igitsina nkagishumikira ku itako, gikinyeganyeza igitsina cyanjye. Rega burya abagabo batandukanye n'abagore. Bagira imishonda myinshi cyane ubundi. Wakizirikira ku itako, ugashyiraho ikariso y'icyuma? Oya. Ntabwo wayumvishe ko amaji yayiririmbye? Ko irahenda iriya. Buriya iyo wakwambara mushitofa enye, ntabwo yakwishibura igitsina. Cyakwishibura gute? Kimwe oya, ntabwo cyakunda. Narabibonye. Ujya ukurikirana umuziki wo mu Rwanda se? Hari abahanzi uzi bo hano mu Rwanda nyine wowe uzi mu mutwe? Iyo nabonye niyo muri 78, nimba ari muri 78. Ya yindi nabonye ariko ni kera cyane, ni kera. Ya yindi yari iri kuri nuza baranarihetinje, bayinyuza kuri televiziyo cyane bya atari radiyo sheti radiyo banyinyuzaho, ya yindi ngo: "Korera umubano, korera umubano, nunyukishe utugere mawe, numusubire kutugere kwawe, ngewe ndi umuzwe nzwiyo, nunkoreshe penalite, oya mawe nohanwa." Noneho umukobwa akavuga ngo: "Tera amateswa, tera amateswa, ngo unyitishe umunyoho, wingaragarishe ubwo busika bwawe, korera umubano, korera umubano." Iyo niyo nabashije kubona. Avuga ati umugore w'umubanye ava winyicisha utujede. Arimo kuvuga ngo winyitishe umunyoho. Utujede uratuzi? Utugere. Turiya tugere. Naratubonye. Nutuhe? Ariko nzi ko nabonye nta n'amajeri atwiriramo ngo avugiremo, ko nabibonye, abona nta n'amajeri aba arimo. Reka narabyitegereje neza. Nta majeri aba arimo ngewe. None se ko numvise uri muto ukaba watangiye kuzana uruhara, ni urwa famille, ni urwo mu muryango? Akareka. Ni ubuzima buba butandukanye. Ubwo se wajya ibijumba ukarenzaho isosi y'imbwija, wowe ukavuga ngo uzajya uzasaza imburage, nawe urasetse wa mugabo. Ni ukwihangana. Nta myaka 100. Nta myaka 100. Reka reka. Ariko igikwe waragikoze? Igikwe, hari abavuga ngo nta myaka 100. Byarahendaga, byarahendaga. Ibihu by'inka byaraye ko babigerekaga ku nka, ku bishyimbo, bakarya nyine, ukabona umusore arakomeye. Ni umusore w'ikige kubera vitamine aba yariye. Bamubwira ati: "Korera ingunguru y'amazi," ayikorere. Reka reka. Yayishoboza iki kandi atohagiye? Ntabwo byakunda. Abasore Niyo mpamvu b'ubu wapi? Niyo mpamvu uvuga ngo nta myaka 100. Urabona abambara muri za 70, kandi ndacyari isongi, ndacyari isongi. Imyaka mirongo ingahe ifite? 26. 7. Oya, 25, 40 ni 4. 44, 44, 44. Sinabibonye se? Kuri Karembande. Kuki? Kuri Kabimbani narayibonye, 44. Niyo ufite? Kuko navuze 94. Ujya ukora anniversaire? Nariferi ngo waburi wakoresha neriferi. Uzi ko firate yamwe ngo reka tugure inyama, ntare ikiro cy'inyama kiguze 2000, ngavuga ati: "Ese uzakijya iminsi ingahe wa mugore?" Nturakora anniversaire na rimwe? Reka reka. Ubu nturakata keke ngo bagusige bya bintu basiga abantu kuri anniversaire, bakuririmbire? Birakereka ubundi biriya rero kubikora nkatwe bo mu muryango bo mu ndekereje wenda no muri za kavukire, ugiye kubikora amafaranga ntiwayabona. Ubwo se waba ufite nk'10,000 cyangwa 6000, uvuga ati haravamo ibiro 7 bya kabunda, uzabigira icyumweru cyose, ukajya kugura ngo ujye gukora anniversaire? Inki? Ujye gukora anniversaire ngo isabukuru yose kwizwi n'Imana yakuremye ubundi bwo buriya rwose reka reka. Cyakora buriya iyo ukoze ishyano buriya ari nko ku cyumweru, hari n'abantu bavuga ngo umwaka ngo umwaka urarangiye. Se ubibwirwa n'iki? Ubundi isi irahinduka. Tenda ndashaka Ni ukuvuga kuzaba ngo wowe ntabwo ujya urya bya bintu bya bonane, ntabwo biba bikureba wowe, ubona iminsi Iminsi mikuru se? Na Noheli Nta ni ukubeshya. Ese umunsi mukuru umenya ko wahindutse gute? Ni ikibazo. Ni ikibazo.